ubwo rero twaragiye turatambuka mu buzima busanzwe mu kwinjirayo turahaha tumaze guhaha tumaze no kugwiza twanga kwishyura imisoro baragufataga muri gufata bamenya ko atari we wowe bagahita babinjiza panda gare bakabajyana mu rukoma umuntu wese wabaye umwambi wese cyangwa se icyo kintu cyabayeho ari mukuru ashobora guhita akimenya kuko sinanatekereje kabiri ngo mvuge ngo inyuma yanjye hari undi muntu uri kundeba sinatekereje ngo mvuge ngo ese ngende mbaze umuntu mubaze ntizi koko mpace gusa inzira incyura nari nyizi kuko mu rukoma ntabwo twajyaga we muri aho mumeze mute nanjye ndahomeze neza nk'ibisanzwe ndi Yvonne Mugabo nagarutse nizere ko mumeze neza mwese niba utameze neza wihangane ntabwo bihora bisa neza ntabwo byahora biryoshye ariko kandi niba umeze neza wirinde ishyari ushaka akazi nsubire ku bantu mutameze neza birashoboka ko uyu munsi waba utameze neza ariko ejo byari bimeze neza birashoboka ko uyu munsi haba ari ikintu kiri kukuvuna ku mutima birashoboka ko uyu munsi haba ari ikintu kiremereye ibitugu byawe wumva mbese ugize amahirwe wagitura ariko Yesu mwiza arahari ngo akwiteho Yesu mwiza arahari ashobora byose kandi Imana ibizi byinshi kuruta ibyo twa twibwira so uyu munsi nagarutse na story zanjye zazishira murabona ko uyu munsi noneho nafashe agasonga bugari nicaye hanze hasi ku muryango hanze y'inzu nahisemo kuza kubaganiriza nari mbakumbuye hari igihe njya nkora video n'abantu benshi ngasa nkaho noneho namwe mbakumbuye noneho kuza ndi jyenyine bitewe n'akantu nari mfite ko kubabwira bitewe n'ikintu nasacinze bitewe n'ikintu narinzi nsanzwe nzi ariko nari bagiye kubabwira cyangwa se bitewe na time nabonye kugira ngo mbaganirize so uyu munsi nagarutse kubaganiriza kubaha inkuru yambayeho njyewe mi wari uzi ko nabaye ahantu nitwa ko mfunzwe ariko nta mapingu nta nkoni nabyita nta n'ibitutsi nta n'ibibazo bindi bidasanzwe ariko ngafungwa inshuro ebyiri mu bihe bitandukanye mu myaka itandukanye wari ubizi okay inshuro ya mbere mfungwa cyangwa se inshuro ya mbere umuntu ambwira ati ntuve hano nuhava biraza kuba n'ibibazo cyangwa se akambwira ati ahantu ntabwo uri buhave ntarasobanukirwa ibyawe nabyita ko ari inshuro ntabwo ndibabwira umwaka gusa ndabwira no byabereye twarajyanye njyana n'umuntu w'umuturanyi tujya ahantu bita igatuna mu Buganda ku mupaka w'Uganda n'u Rwanda ngiye gushakayo iki guys indasi ikintu tugiye gushakayo kawunga tugezeyo turambuka turenga umupaka w'u Rwanda dufata uw'Uganda urumva iyo uturutse mu Rwanda urenga umupaka w'u Rwanda ugakurikiza uw'Uganda ukabona ukinjira mu Buganda iyo uturutse mu Buganda urenga umupaka w'Uganda ukabona ukinjira mu Rwanda mbese niko bimeze ubundi ku mipaka ubwo rero twaragiye turatambuka mu buzima busanzwe mu kwinjirayo turahaha tumaze guhaha tumaze no kugwiza twanga kwishyura imisoro twanze kwishyura imisoro tujya guca ku ruhande njye n'uwo muturanyi nyine tugiye guca ku ruhande tukatwabaye abantu ngo babyikoreye nyine tutaza gufata urabona hari abantu b'abacoracora abantu bajya muri Kongo ni babizi abantu bitwa abacoracora ni abantu baba bamenyereye ku mupaka basanzwe bahatuye bazi uburyo ushobora kwambutsa ibintu utabisoreye udatanze imisoro ibintu nk'ibyo natwe rero twanze gutanga imisoro tujya guca ku ruhande turambuka turenga umupaka w'Uganda tugeze ku Rwanda baradufata urumva baragenda batwicaza ahantu batwicaje igihe kingana byibura n'amasaha atanu uko niba mbyibuka neza ngiranije ashoka baratwicaje byibura nka saa cyenda saa munani z'amanywa twavuye saa mbiri z'ijoro batubaza mwari mushatse kwiba kuki mudatanga imisoro mbe mwicaye aho ngaho muraguma aho ngaho baza batubaza harya muri abahehe turi abanyarwanda mwinjiye gute muduhereze resi mugire mute mwari muje gukora iki umwe akaza akakubaza akagenda undi akaza akakubaza akagenda undi akaza akakubaza akagenda turicara bakidufata twari tuzi ko ari ibintu biri byo kumara nk'isaha imwe amasaha abiri ariko
byarafashe koko twaricaye turicara kabona nurabona kwicara ku mupaka cyangwa kwicara noneho ambukana imodoka nawe bitekerezwa ni imodoka zose sakuza barakwambuka barinjira barakwambuka barinjira noneho kumva no kufungiye mu hagati noneho rimwe na rimwe none twarashobora ngo tube turi n'abanyarwanda twari impunzi nta byangombwa twari twatwaye bisa nkaho n'impamvu twatinze mu masaha yose ni uko tutari dufite ibyangombwa byibura bigaragara ko turi abanyarwanda yego twavuga ikinyarwanda ariko twari dufite indangampunzi ntabwo twari dufite indangamuntu so iyo ni inshuro ya mbere njyewe ubwanjye nisanze mu munyururu cyangwa se nisanze ahantu urumva ndi kubyita umunyururu nkumva te nambikabirije ariko nyine ni ahantu nari nicaye ntemerewe kubuja ntavuga ngo ngiye kuri wese ntavuga ngo mumpe amazi yo kunywa ntavuga ngo reka nigende ndarambiwe kuhicara nyine uri gucungishwa ijisho indi nshuro ya kabiri ariko mugira amatsiko indi nshuro ya kabiri nabyita ko nafunzwe umwaka bwo ndi kujya kuwukeka niba mbyibuka neza cyane ni nka 2012 2011 cyangwa na kabiri ntabwo mbyibuka neza icyo gihe habaye ibarura mu nkambi ku batabizi nabwiye ko njye naturutse mu nkambi inkambi y'ibyumba gihembe mu majyaruguru mu karere ka Gicumbi yes rero habaye ibarura noneho hari ukuntu abantu bamwe namwe baba bafite amajeto ubwo ijeto utazi ijeto ntabwo nabona uko umusobanurira hari ukuntu abantu baba bafite nyine nk'ijeto zibabarurirwaho inshuro nyinshi zitandukanye bakaba bafite abantu babarije n'uwo abantu ntibaboneke kubera ko ibarura ryaje ritunguranye cyangwa se kubera ko wa muntu yapfuye ntibabivuge kubera ko umva n'uwo hanze babaruje cyangwa se kubera ko wa muntu yabuze uko aza kubera tike cyangwa se kubera ko wa muntu wenda yanagiye no hanze y'igihugu ntawe uhari nyine impamvu nyinshi zirashoboka cyane cyangwa se wa muntu arwaye cyangwa se wa muntu simbizi ubwo rero umuntu w'umuturanyi ampereza amafaranga ntanabibwiye n'iwacu amafaranga se menshi we uzungure na menshi ndibaza atanareze n'ibihumbi bibiri by'u Rwanda inoti imwe y'igihumbi ebyiri ndagenda ngiye kumarurirwa noneho muri icyo gihe abantu wenda baraza kubyibuka kuko iyo sitori yabaye ndende kuko abantu bafunzwe muri icyo gihe abenshi bahise batwarwa mu nkambi y'intuza ya mu nkambi yo muri Nkamira ari nabo bagize bakajya ingarama ubwo rero baragufataga muri gufata bamenya ko atari wowe bagahita babinjiza pandagare bakabajyana mu rukoma umuntu wese wabaye mu nkambi wese cyangwa se icyo kintu cyabayeho ari mukuru ashobora guhita akimenya kuko ni ibintu byabayeho noneho turagenda sindi kwibuka ngo bari banambwiye ngo nitwe nde turagenda tugezemo babarandebye aravuga ati ntabwo uri uwo muri uyu muryango noneho igitangaje nta nubwo mama yari abizi ko nagiye kubarurirwa uwo muntu ubwo icyabaye bahise baduturumbura baradutwara mu rukoma ahantu bari gutwara izo mpunzi nshyashya ndibuka twahageze mu masaha y'umugoroba bwije byamaze kuba nijoro utari no kureba umuntu ngo umumenye cyangwa se kwa kundi nyine karakijima kamaze kuba kenshi byari ibishitingi bakoze nyine bino birangaye by'ibihuruture bitagira mu cyumba na kimwe ari kugenda mukicaramo cyangwa se mukaryama nabwo ari kuryama n'ubundi ku mikeka itagira akandi kantu nta kiringiti ntake ndabyibuka icyo gihe nambaye akajipo gatoya nyine nk'umwana ukiri muto wo kucyo gihe niba nari nkuze cyane afite nk'imyaka nka 14 kuri 15 sasa nihaye imyaka myinshi we I think nanaho ngaho 14 13 cyangwa se 15 sindi kwibuka nta mwanya mfite wo kubara ndangije nambaye n'agatishati bisanzwe nta koti nta gitenge cyo kwifubika nta karingiti ntaki baradutwaye noneho urabona ndicara agahinda karanyica ari wa muntu wari wantwaye kumarurirwa urumva bene bamufunze bafunze njyewe n'abandi bantu batandukanye bavuye mu makaritsiye atandukanye abagabo abagore abasore abana abati abana umwana akaba aramutwaye cyokora wenda ababyeyi babo babizeho babatwaye turaharara
buracya turahirirwa noneho ku mugoroba bwari bwije bugorobye tena n'ubundi urumva n'impamazi hafi amasaha 24 ako ntabwo naraye kabe naraye ijoro rimwe ubwo biri kose amasaha 24 ku mugoroba nikoza kuri wese urumva n'amazi kwiyakira byancanze bamwe bari kurira abandi bari kuganira bamaze no kumenya amakuru ko batware muri nkamira nikoje kuri wese mbona umugabo aciye ahantu kuri senyenga arahashwanyura na ni pense buriyara birashoboka bino bintu bifungura amaburo ariko binini cyane amasenyenge mbona aciye ahantu ahise acamo ariruka ndahareba nkabika mu mutwe sinigeze menya ubwenge bwo kugira ngo mbwire abandi bantu nti muzacana ahantu iki n'iki sinanatekereje kabiri ngo mvuge ngo nyuma yanjye hari undi muntu uri kundeba sinatekereje ngo mvuge ngo ese ngende mbaze umuntu mubaze nti koko mpace gusa inzira incyura nari nyizi kuko mu rukomo ntano twajyaga cyane kandi bwari bugorobye bumaze kwira pe mwije mutangiye kuza n'ubundi ubwo nibaza ko hari hagati ya saa moya na saa 12 n'igice gutyo bwije naciye hahantu ndiruka urabona kwiruka handi wiri ukureba imbere gusa utarebe ko inyuma hari umuntu ugukurikiye utareba ko imbere hari imodoka utareba ko hirya hari imodoka mu by'ukuri sinjya menya ngo urwo rugendo narugenze gute sinjya menya ngo hari nibutse no gucunga imihanda ngo wende batanangonga kuko numvaga imodoka iri guhinda inyuma yanjye nkumva ko bagarutse kumfata narirutse ndiruka ndakomeza ngerekageyo mpaka no mu rugo narukiye mu cyumba ku buriri ariko urumva wacu bari bamaze kubimenya uredi kuko wari wanjyanyere yababwiye ariko nta nabo nta ntakiri bari bafite cyo kubikoraho nyine urumva tuba twafatiwe mu cyaha no mu cyumba ku buriri ku buryo namaze byibura nk'iminsi ibiri njya no kujya kuri wese nkabaza nakeba gusa mbese mvuga nti bandi inyuma kandi bamenye ko natashye baranze bamenye iryo joro natashye ntorotse muri icyo gitondo karekare abantu bose twari turi kumwe bose bahise batwara muri nkamira kuri uwo munsi ukurikiyeho so urumva rero njyewe ndi nkuru nayo nibutse numva isekeje ariko numva ko nyine napfunzweho njya nibaza se buriya nanjye nibaza bavuga ngo wafunzweho nzavuge ngo cyangwa nzavuge ngo yego ariko nyine ntago narenganye abo bantu bamfunze ari aba bo mu Buganda aho ngaho ari aba ngaba bo mu Rwanda mu rukomo nabo sinabarenganya ahubwo nyine n'ibitegeko rihari itegeko rero rifite igihano cyaryo kandi amategeko yabayeho amategeko aberaho ibigande so rero numvaga ari inkuru nari nibutse numva irankomye numva nkeneye kuyibabarira cyane ko nari nicaye ntuje ndigiye nyine ndi boringi numva nshaka kubivuga nizere ko mwese mumeze neza nizere ko umuntu ugeze ahangaha atarakora subscribe akaba ari mushyashya ntibwiriza kuri subscribe umuntu wayikoze nasharinge byibura si nkubwiye ngo usharinge bagenzi bawe wenda utanafite cyangwa se wenda ubona ko batanabikunda ariko byibuze shira statu yawe ya WhatsApp shira statu yawe ya Facebook sharinga kuri Facebook yawe sharinga kuri Instagram yawe ikindi abantu bakunda kunyandikira abantu bereze nimero zabo guys ntabwo nafite nimero yanjye ngo nyandike hano kuri social media cyakora ukaba unshaka ukaba ufite igitekerezo ushaka kumpa ukaba ufite uko ushaka kumpa interview ukaba ushaka kumpa mbese akana kari ko kose ujya kuri Instagram yanjye nibone mugabo Facebook nibone mugabo ubundi njyewe ndasubiza message cyane mwakoze kubana nanjye I love you so much. Bye bye.